reka da ibyo ntabwo wabikora nyine ushyigikiye imperialisme iri aho ngaho izatuma abantu bazahora bahangayitse bagahora barira tugahora mu ntambara. Ariko bavandi reka mbabwiye, ubundi mwumvaga umuntu washyizwe ku ngoyi washyizwe ku kandoyi yavuga iki? Nuko mu by'ukuri wa mucyo niba ari n'umucyo koko waguye mu maboko mabi, ndabivuga waguye mu maboko mabi y'abantu bafite izindi nyungu zitari inyungu z'abanyarwanda twese. Niba atari we nyirabiyoro ahubwo noneho sibyo ko wabibonye sibyo utanze iyihe nsinzi sasa. 95 muribuka ubutumwa mwatangaga hariya mu mudugudu wa Meridiye? Murabyibuka ubutumwa mwahanyuzaga? Murabyibuka mwakoze iki ngo buhagarare? Mwakoze iki ngo noneho ibyo bintu Imana ibikureho? Wikwiza amabuye y'agaciro uri iki se ko nta myaka 100? Uri iki? Vuga dukaniro ribi. Sinshobora na rimwe kuzabahereza mwebwe, kuzabahereza sibyo mwazanye iyo Rwanda shima Imana. Ndazikora nje kuri Google nzirebe neza zo mwebwe. Bonjour ou bonsoir selon l'occasion. Nizere ko mwese mumeze neza, abari mu Rwanda, abari muri Afrika, bari ku isi hose mu bihugu bitandukanye ndetse nabo tutakiri kumwe muri ubu buzima. Mwese ndabashuhuje, mbahaye ikaze kuri iki kiganiro kigufiya tugiye kugirana kugira ngo turebe ikijyanye na urubanza pati 3, urubanza igice cya 3. Kino gice cya 3 nacyo kizaba kirimo ibice bibiri. Igice cya mbere cya urinde ubundi igice cya 3 kigizwe no kuvuga ngo urinde. Mu by'ukuri wenda niba utarigeze ureba ibiganiro bibanza reka nguciremo muri make. Mu by'ukuri nahawe ubutumwa maze kugira imyaka 40 nyine nibwo nahawe ubwo butumwa. Inzira nanyuzemo kugira ngo ubwo butumwa mbuhabwe cyangwa se kugira ngo abari ngiye gutoranywa kubuhabwa ni inzira ndende hari buhite ncamo none ahangaha. Ariko ubaye waragiye ukurikira ibiganiro bya ICAM TV waba warabimenye nyine. Abantu benshi tumaze kumenyana, urebye abantu benshi tumaze kumenyana, abo twatangiranye ku mbuga nkoranyambaga kuva za 2000. Buriya sininjiye ku mbuga nkoranyambaga, sininjiye kuri Facebook nka 2007 hari cyangwa 8 sinibuka neza, ariko ni kera pe, ni kera. Ntabwo ndi buvuga ibintu byinshi, ariko kino kiganiro tugiye kugirana cyitwa urinde. Rero icyo nshaka kubereka nuko mbere yuko uhoraho ampa ubutumwa akambwira naho nzabujyana yabanje kunyibwira ngiye ubwanjye uwo ndiwe. Kandi nimbivuga gutya ntiwumva ari ibintu bihambaye, ntiwumva ari ibintu bikaze, ntiwumva ari ibintu bitashoboka, ntiwumva ari ibintu utabwira uwo ari wese atamenya. Kugira ngo wemere ko ibi ngibi mbimaranye igihe, genda ujye ku rubuga rwanjye rwa Facebook urasangaho memory ya 2018 na sharinze y'icyo gihe ntangira, cyangwa se icyo gihe 2018 nibwo namenye ngo ndinde bigomba kumera gute, kubera icyo ari njye wahawe ubu butumwa muri mfite imyaka 40. Donc ni byinshi. Reka twihuse turebe kujyanye na jewe wundi we. Ubundi uyu muntu uri hano imbere yawe ni muntu ki? Mu by'ukuri ubwo nakomezaga kuburana urubanza nkaruburana, narabajije nti njyewe kuki njyewe. Rero mu by'ukuri ntabwo nta kintu na kimwe kijya gitungura Imana nubwo twagiye tubibeshywa. Idini rimwe riraza rikakubwira riti buriya inzira yawe iba yaranditswe kuva utaravuka. Nanjye niko njya mbyizera rimwe na rimwe. Ubundi nanone ariko nkongera nkavuga nase inzira y'umuntu yaba yaranditswe kuva ataravuka, hanyuma
akaba asengera iki noneho wajya gusengera iki kandi ibyawe bihari bisetinze uzasitara uzamugara uzarwara indwara runaka yaguteza ibibazo donc ni iki mu by'ukuri ushobora kwemeza ko ni gute ushobora kwemeza yuko ufite ubwigenge cyangwa se umwidegembyo abandi bawita umudendezo kandi nanone wemera yuko inzira yawe yari yaraharuwe mbere yuko uvuka. Icyo ngicyo ni ikibazo nabajije ndakibaza bitewe n'uko ngiye mu myemerere nakuriye mu myemerere imbwira ko ibintu byose ari conditionnel. Donc nimvuga ngo nakuriye mu myemerere murabizi abantu benshi tubyukira muri Gatolika ariko guhera 1998 natangiye kwigana Bibiliya n'abahamya ba Yehova. Niyo mpamvu nyancikwa nkavuga ngo nabaye umuhamya, ariko nabaye umuhamya ku mutima ariko sinabaye umuhamya byo kubatizwa bya bindi abantu bagucira urubanza akavuga bati uri ugatarabatizwa yitwa iki. Ariko ngiye kuri nge numvaga ndi umuhamya. I'm sorry. Hari umuntu ushaka itavuga ati nyine ubwo ntabwo wari we kuko abacamanza b'isi batari barabyemeje yuko ndiwe, ariko ngewe numvaga ndiwe. Sibyo? Rero mu by'ukuri nanyuze mu ishuri ry'ubuzima rikomeye cyane ku buryo bigeze 2008 nyine byabaye ngombwa ko nakomezanya nabo. 2009 nibwo nahuye n'abarasta bwa mbere ninjira muri Rastafarism nibwo navuga ko natangiye urugendo rwanjye rwo kwimenya, urugendo rwanjye rwo kumenya aho mpagaze kubera iki bimeze uko bimeze. Ibintu nk'ibyo ngibyo ntangira kubyiyenteresaho. Sinakundaga kureba cyane mu bintu bya politiki, ntangira kugenda mbirebamo. Ubwo ni nabwo ninjiye mu ishuri njya kwiga gusubukura secondaire. Hanyuma ndibuka neza ko hari indirimbo mbere urumva sinarigeze nkura numva indirimbo za reggae. Hari abarasta benshi bazaga mu rugo ariko nkabona baranasaze nyine nkajya mbona abantu bambaye color rastas ari byita true colors, nkabona bambaye ibintu by'ibidarapo. Na nyuma yuko jenoside irangiye nkabona bo bagumye kuri iriya darapo y'umutuku n'umuhondo n'icyatsi. Simbitindeho cyane, nkanabwirwa yuko ibyo bintu mu by'ukuri biba bimeze nko kwinjira muri politiki cyangwa kuyivangamo. Nabihuza n'imyemerere nari ndimo y'abahamya nyine nkasanga ntibihura. Ariko aho mviriye mu bahamya ariko ntabwo navuga ngo navuye mu bahamya, abaye impamvu abo dukunda gukurikirana bo narabibasobanuriye cyangwa se mwarabyumvise. Hanyuma ntangira kureba, hari indirimbo ya Bob Marley avuga ngo how long will you kill our prophets. Ntangira kuyiyenteresaho n'iki, ntangira kubyibazaho. Kill our prophets. Nyine nkavuga kandi ibi bintu winjiyemo bishobora kukubyarira ingorane. Ariko nyine uhoraho yahise ankorera igitangaza. Nkirangiza kwiga ninjira muri sinema sinayigiriramo amahirwe cyane. Hari abanzi ndi umukinnyi kwa Kanyombya ariko ibintu ntamazemo igihe. Nibwo nahise ninjira kuri radio. Noneho kuri radio bimfasha kumenya ngo ni iki kivugwa ni iki kitavugwa. Ubwo ndimo ndababwira uwo ndiwe wa none niba navuga gute, uwo ndiwe muri buno buzima. Hanyuma rero ninjiye kuri radio ntangiye gutanga ibiganiro. Ndabyibuka naje hagati muri za 2015 nibwo natangiye kwibaza ariko ibi bintu za 2015 icyo gihe ndi kuri radio. Akenshi na kenshi bakaba batumiye abavugabutumwa bakavuga ubutumwa buvuga kuntu u Rwanda rugiye kuba igihangange. Donc ya magambo ubundi babyita demoflateur, gushyeshyenga. Hari abantu amagambo ari ntazi niba mu Kinyarwanda babyumva. Ubundi ijambo gushyashyariza ni ukujya kureguzwa umuntu kugira ngo umurishe wenda cyangwa se kugira ngo umurege ubashe kumuzamukiraho. Ariko iyo bavuze ngo gushyeshyenga, flate
ni nko kubona umuntu ari mu makosa runaka cyangwa se ari mu nzira itariyo, ariko kubera inyungu mufiteho, zishobora kuba inyungu z'ibyo aguha na gwahede yo gukorera ahantu runaka, kubasha kugira ibyo ubasha kugeraho wenda utari bubone, ugatangira gutanga icyo ngera kwita corruption mentale. Donc gukora ku buryo wa muntu utangira kumuha ruswa ariko yishimisha bwenge. Abavuga butumwa barazaga nje kubwanjye nkurikije inzira nanyuze, ari yo ngayo kuba umurasta, ari yo ngayo kunyura mu batemwe de Jehova, ari na mbere hose nibyo nagiye mbona ndi umwana kuva kera, nkumva umuntu atangiye kuvuga ubutumwa kuri mu kiganiro, cyane cyane ko naje kugera aho ntangira ikiganiro cyitwaga TikTok cyahanyuragaho kwa gatandatu. Icyo kiganiro kikaba cyarifasha gusesengura. TikTok ubundi bivuga urushinge rw'isaha, isi yakigeze. Akenshi na kenshi arigenda nikozaga muri Bibiliya nkareba mu byahishuwe sigeze hehe. Munsi umwe nakora ikiganiro nahura n'abadive bati wakoze ikiganiro cyiza, wasobanuye Bibiliya, umuhanga. Mu kandi kanya nabavugaho nabo navuga ukuntu witwa Elena White yatangiye, nahura nabo bakantuka. Ariko ntabwo nacitse intege, ibi ngibi ndi kubivugira kugira ngo umuntu uzanwa ku rubuga no kuntuka amenye ko izo experience nzifite kuva 2015. Impamvu iki ngiki nacyo ngikomojeho ni 2015 higeze ku 2015 cyangwa na gatandatu itangira se, kuko ari 2015 haje ikintu kiri mega cyitwaga ntago ari Rwanda shima Imana, cyitwaga Afrika haguruka. Bavugaga ibintu byo muri Yesaya 61 ngira ngo hamwe havugwa ngo umugeni ngo hagurukura bagira nirabagirana Rwanda, ni Afrika haguruka, ni ibintu bijya gusa nk'ibyo. Bavandi nuza ukantuka ukambwira ngo hari abantu banze kwakira Kristo, ngo wari waje aravuga ngo nabonye ngo impamvu ngo mugwiza ngo ikibazo ufite ngo nakibonye ngo nuko wanze kwakira Kristo. Reka nkubwire ikintu kimwe, Kristo nta kintu mpfa nawe, kuko deja Kristo wowe wita Kristo cyangwa se wita Yesu, niba udasoma Bibiliya gusa ukabusoma n'ibindi bitabo, uzabibona neza ko Kristo adatangirana n'umwaka wa rimwe w'Abaromani. Kristo cyangwa se Yesu atangirana n'imyaka ya kera cyane, yagiye ahindura ava muri bimwe ajya mu bindi. Ni ukuvuga ngo Horus uzasanga ari byo bihuje, ujye mu Bagiriki no mu Baromani usangemo Dionise, usanga ari byo bihuje, nugera mu Buhinde usangemo Mitra. Nta kintu mpfa na Yesu, kuko Yesu ukuntu mwumva agiye, sibyo? Utazanaza wenda ngo ugire ngo ni turufu iri bugufasha kungusha hasi no kunkubita ukangusha hasi. Ntabwo wangusha hasi. Nka Yesu tuvukana, Emmanuel Imana turi kumwe, ni ya Roho Mutagatifu, cyangwa se nimvuga ngo ni Roho Mutagatifu kandi barakubwiye ko ari ubutatu butagatifu, nacyo kiraba ikibazo. Ni wa muntu wacu w'imbere ubasha kudupurifiya, udushoboza byose, tuvukana mu by'ukuri, tuvukana. Ubundi umwana iyo avutse, kuko iki kiganiro nakise ndinde cyangwa se urinde, kwanza uze kwandikaho ngo urinde Rwanda. Ni ukuvuga ngo iyo umwana bakimusama umutima utari watera mu nda, cyo bita embryon. Mugera rega ku rubuga rwanjye rwa Facebook urabona ahantu hari ga, ariko iyo wakurikira neza ugasanga ni embryon cyangwa se ni n'urusoro rw'umwana ukiri mu nda ukirimo kuvuka. Ibi ngibi nabyo birimo amabanga ahambaye cyane ukurikije uwo ndiwe, kuko izina Gerardine ni nge waryize. Mbikubwire ko ari nge waryize, kuko nari ntavutse ku babyeyi bahawe amasakaramentu yo gushyingiranwa. Ntabwo nabatijwe ndagahinja, nabatijwe mfite imyaka 11. Ibaze ko ku myaka 11 abantu nyine ubwo baratuganga ngo mugende ngo mujye gutoranya amazina ngo muzabatizwa. Abantu icyo gihe yaragezweho izina
Josiane, Joseline, Claudine, nkabireba nkumva bishobora kuba ari ibintu biri vague cyangwa se buri mukobwa wese Jose, buri mukobwa wese Jose. Icyo gihe nibwo niyise Geraldine, nta hantu nigeze ndyumva. Nararyumvise ku mwana umwe twari inshuti witwaga Geraldine, bari batuyemo inyuma y'amashuri aho nigaga primaire. Geraldine rinzamo gutyo, ndavuga ngo kuko twarize twiganye umwaka umwe, muwukurikiyeho ndamubura, mubuze ndavuga uriya mwana yagiye. Kubera uburyo namukundaga, fata ririya zina navuze ngo nta narigize ndyumva muri famiye yacu. Muri famiye yacu nta muntu warigeze aryitwa. Ubundi ni ukuvuga ngo uzasanga muri famiye hashobora kubonekamo ba Line 2, ugasanga harimo ba Liliane 3, ugasanga harimo ba Jean 4, ugasanga amazina muri famiye akenshi bakunze kwita amazina ugasanga arasa. Ariko njyewe naragiye nshaka rya zina ntigeze numva ku musozi w'iwacu, ntigeze numva iwacu muri famiye. Ndavuga ngo iri zina ngomba kuryita bitewe n'uko mwana ari inshuti yanjye dutahana tuvana ku ishuri kandi nkamubura. Geraldine rinzamo gutyo. Nyuma aho ntangiye gushakira ibisobanuro by'izina Geraldine, naratunguwe ubwo hari n'igihe tuzafata tukavuga tuti turebe ku izina rigira gutya iwanyu bakarikwita cyangwa naho ubwo ukaryita. Buriya ntago ngo biba biri kubusa, kuko mu by'ukuri Imana nta cyitungura, ahubwo iryo zina riza rije gukora akazi gakomeye muri wowe. Riza rije gukora akazi gakomeye cyane udashobora gupfa gusobanukirwa. Kubera iki? Ni kugira ngo umenye uko izina rikora akazi gakomeye cyane. Usome muri Bibiliya igihe marayika Gabriel yazaga gusura Mariya yarasamye, hanyuma akadusubira gusura Yosefu, umwana uzamwite gutya na gutya na gutya. Iyo ugiye kwitwa izina, iyo ugiye kwiyita izina, iyo ugiye kwita umushinga wawe uzaba successful, iteka hari marayika uza kukongorera izina ugomba gukoresha. Ibyo ngibyo kugira ngo uzabimenye bigufata igihe. Iwagumye ukarindagira, ukagumya ugatarara, mukanya ukemera ibi, mukanya ukemera biriya, mukanya donc ukabaho usandaye kugira ngo uzabashe kwimenya wowe ubwawe, umenye impamvu uri hano ku isi, umenye misiyo uhafite, umenye icyahakuzanye, umenye icyo ukwiriye gukora kugira ngo uzahave amahoro, umenye icyo ukwiriye gukora kugira ngo uzahindure. Ndavuga guhindura, ntabwo mvuga guhindura amateka, kuko hari ukuntu mujya mubitubwira nkumva hamwe naducanze. Ntabwo umuntu ahindura amateka, ahubwo uradeviya, uramanuka wari ugiye gufata imodoka ijya i Musanze kubera ko hakiri mu gitondo cya kare, kubera ko ukiri mu bujiji. Wagera hariya Nyabugogo ugahita ufata iki Gitarama, wagera imbere ukabona ifashe umuhanda ujya mu majyepfo. Ntabwo uzavuga ngo kubera ko ni Muhanga umuhanda uzagera i Musanze ngo reka bariho nje. Ahubwo ugira gute? Ubwira shoferi ukamubwira uti reka nsohoke muri iyi modoka yawe, nafashe imodoka itariyo, mu minota 40 ngomba kuba ngeze Musanze, mpafite gahunda. Kubw'ibyo ntabwo naca inzira ya Muhanga ngo njye kugenda amasaha 4 kandi nakagombye kugenda iminota 40 yonyine, sibyo? Rero nanyuze mu ishuri rihambaye, sibyo? Nanyuze mu ishuri rihambaye ku buryo kuza ukantuka we Mana yanjye, buriya ndakureba ahubwo nkumva ndakubabariye. Bitewe n'iki? Bitewe n'uko burya iyo ugiye gutuka umuntu, iyo ugiye kubeshya umuntu, iyo ugiye kumuvunderezaho amagambo mabi, uburozi bwa mbere buza muri wowe mindani. Mugwiza ubundi ni muntu ki? Mugwiza ni umuntu watutswe, sibyo? Natangiye gutukwa ndi umwana, ndabyibuka bajyaga bambwira ngo wareba ngo bwabogoro bw'imitego ngo butagira impfundiko. Ibaza umuntu ugutuka akagutuka kudagira impfundiko, ngo reba ngo kuntu ngo tungoye ngo nta nubwo uzi gutega amaboko iwacu deja, sibyo? Ngo kandi ngo wowe ngo nta nubwo nta nubwo ugira amasoso. Ibaze kuntuka umora ko ngo ntagira amasoso. Narabyihaye se ngo reba ukuntu kareshya. Ibyo bitutsi byose narabitutswe ndabihaga. Noneho naho nshakiye nshaka umuntu wanukaga ibirenze ibyo ngibyo. Nta gitutsi gishobora kumfataho, sibyo? Nta gitutsi gishobora kugira gute kumfataho. Buriya uburimo ni nko kugenda ukarebera mu mazi ishusho yawe, warangiza ugakeka kuri bukore fotokopi. Nta fotokopi y'ifoto yawe wakura mu mazi, kwirebera mu mazi. Niko ubundi babyita kuza kuntuka. Ishuri rihambaye rero naciyemo nirihe?
icya mbere aho ngaho muri 2018 ndimo gusobanuza impamvu ari njyewe ugomba guhabwa ubwo butumwa. Narabwiwe ngo nagutegekeye kuvukira ku gasozi Kabiru. Icyo ni icya mbere, ni wowe ugomba kubivuga ubu butumwa. Icya kabiri, intanga ikubyara aho nayikuye naho hari impamvu ariho yavuye. Kuki nta handi yavuye? Hari impamvu ariho yavuye. Icya gatatu, ngutegekera kuvukira mu batindi nyakujya, hahandi buri munsi, buri saha, buri munota, buri segonda uzaba uri mu masomo gusa, ukabanza ugaca bugufi ukamenya ko ari njye Mana yawe. Ishuri ubu ushobora guhagarara ukaza ukavuga uti nakoze igisirikare. Mva mwana, nakoze igisirikare imyaka 17, naryo ryari ishuri, nabyo nabisobanukiwe nyuma cyane ko ryari ishuri. Warangiza ukaza ukanuka, nta kintu uba ukoze rwose, ntacyo uba ukoze. Umuryango usuzuguritse hanyuma y'iyindi, iyo umaze kuwuvukiramo usigara uvuga ngo noneho ngomba gukora iki sasa. Hari uhitamo kubihisha kugira ngo hatazagira n'unabyumva. Abo ngabo ni babandi ahita anacika ko gace agahita agenda akajya kure, kandi bitanga umutekano. N'abayisilamu barabivuga ngo numara imyaka 3 ahantu ukabona ntacyo urimo kuhungukira ngo uzahimuke. Njye rero sinigeze mpimuka, n'uyu munsi nahavuye atari ubushake bwanjye, ariko byose byari amasomo. Urumva, nimvuga ngo navukiye mu muryango usuzuguritse hanyuma y'iyindi, utaza gukeka yuko wari umuryango usuzuguritse. Wari umuryango usuzuguritse mu maso ya rubanda, ariko wari umuryango w'igihangange mu maso y'Imana. Uti gute? Niho namenyeye ubwenge n'uburere bwose nakuranye. Izo nkonji naryaga nazo zari amasomo. Urumva, izo nkonji naryaga nazo zari amasomo, sibyo? Ubu hari ibikorwa ntashobora gutinyuka gukorera umwana ndera bitewe n'uburyo nabibonye. Wowe wari wabona abana nka 4 cyangwa 5 barimo bakina hanze mu mbuga, ariko uri umubyeyi wabo, nta handi hantu uri bubohereze. Mwana, anga namena amabanga menshi. Wari wabona ahantu buri mwana bamushushanyirije ku isahane ye akayimenya, kugira ngo nimuzaye mama murimo gukina, umwe arya undi urwara agenda arye, undi arya undi urwara agenda arye, wewe wisanga umeze gutyo uhagaze uzi ngo murimo murakina, kumbi barangije guteka, barangije kurya, barangije no koza amasahani, kandi ni mu rugo iwanyu. Kugeza ubwo nifuzaga wama nkafata ku isahane nkayoza nkumva ukuntu bimera. Mwebwe muravuga ngo abantu ngo baba ababyeyi gito. Umubyeyi gito wenda wanakugaburira. Umubyeyi gito uhura n'abantu bo hanze bamubaza bati kakana kayasize bimeze bite, ngo karatunaniye kabaye akarara, kubera ko kirirwa kagiye gushaka aho gakura amapera. Byose byari amasomo. Mugwiza byose byari amasomo, guhera avutse kugeza na n'uyu munsi byose biracyari amasomo. Haracyari n'impamvu kwanza. Reka ngo twe kuhatinda cyane kuko hari nahita uranarondogora. Umuryango wacu mu by'ukuri wari ukungahaye ku bijyanye n'umuco, ku bijyanye na gahunda zose zahaberaga, ariko n'ubundi ntabwo haburaga ikintu kimeze nko kwiyanga, kwipfobya, kwituka, bakiyita ba shitani n'andi mabi menshi. Ni ibingibi nimbivuga wumve ko nyogokuruza ubyara nyogokuru. Ari igihe nicara ngasubiramo ibintu byatubagaho, nkahita mbona uburyo idini ryaturimbuye. Idini ryaturimbuye mu bitari ngombwa. Ariko Uwiteka Mana ishobora byose, warakoze. Ndagushimira ko uyu munsi wankanguye nkabasha kumenya impamvu ya byose, nkaba ntakigendera mu guhora nipfobya. Uraza kumbwira ngo ndi umukozi wa shitani? Ndaje nkwereka abakozi ba shitani abari. Ndaje mbakwereke. Shitani yigize marayika w'umucyo,
afata amatekwa runo Rwanda, afata amatekwa iyi Afurika, afata amatekwa isi yose, ariko igihe cye cyashyizweho akadomo. Niba utari unabizi ubimenye, n'ikimenyimenyi ujya kubona ukabona Imana yambwiye ngo bigiye kugenda gutya, wasenze bigashira. Umaze iki? None se kuhora wemeza yuko ari wowe ufite ubutumwa bwiza mu maboko? Mu by'ukuri ubwo urumva ufite ubutumwa bwiza, cyangwa ahubwo ufite ubutumwa bw'umubi, bw'umwanzi, bwa shitani, bwa sekibi, ahubwo witiranyije? Kuko impamvu mvuga gutya ngo warabwitiranyije, umbwira ngo Kristo ngo ntago namwakiriye, fine, sibyo? Uribeshya cyane, ahubwo Kristo ari muri nge, ahubwo uyu munsi kuba narabisobanukiwe arimo arankoresha, sibyo? Noneho rero babandi barimo kuyoboka marayika wihinduye, marayika w'ikibi wihinduye marayika w'umucyo, imbuto zabo muzajya muzibona, imbuto zabo muzajya muzibona. Mugaruke muturirire ngo nukuri ngo yanishushanyije, yakwishushanyije gute se? Nta n'ikintu kibi burya atanakweretse, niba utari unabizi. Nta kintu kibi burya atakweretse, ahubwo wowe wafunze amatwi urashaka kumva yuko iyo abantu bavuze ngo gakondo nyarwanda, ikintu cya mbere uhita wumva bwa bwicanyi bwaberagayo, za ntambara bahoraga barwana zo kwamburana ubutaka, za ntambara zo ku rucunshu. Ntabwo ariko bigomba kumera, kuko nabo ngabo rega bakuzaniye ivanjiri, nabo babanje kurwana, babanje guhangana. Ibyo yitwa invasion babanje kubigira, conquerance babanje kuzigira, zo intambara zo kwigarurira ibihugu babanje kuzigira. Ntabwo byumvikana ukuntu twakiriye Kristo none tukaba tugomba kugumya muri izo ntambara zo kwigarurira ubutaka. Ntabwo ariko bireze. Ntabwo tugomba kwigarurira ibihugu, bagombye kuba intambara. D'ailleurs Afurika igomba kuba imwe, apana ibintu by'imipaka, imipaka ikavaho. Ibyo ngibyo rero washinze imipaka, ari nayo wazanye idini, ari nayo wazanye rya dini ngo rikoreshwe n'inzira ya politike, sibyo? Aho kugira ngo wowe ufungure ubwenge unamusobanurira, umubwira uti njyewe nkurikije ukuntu gahunda zimeze, singishaka kuyoboka imyigishirize yawe ituma nshyigikira yuko wowe utera imbere nge ngasigara inyuma. Reka da, ibyo ntabwo wabikora. Ntabwo wabikora nyine ushyigikiye imperialisme iri aho ngaho, izatuma abantu bazahora bahangayitse, bagahora barira, tugahora mu ntambara. Hano ndahita ngera ku kandi kantu gato, nagiye nandika kugira ngo ntongera kubivangavanga, cyangwa se murabizi ko iyo umuntu arimo kubazwa ibibazo nibwo abasha gutegura neza. Hari nk'umuntu ugira gutya, niki wabwira abashaka kugufata nka Nyirabiyoro na Magayane? Ariko bavandi, reka mbabwiye, ubundi mwumvaga umuntu washyizwe ku ngoyi, washyizwe ku kandoyi yavuga iki? Umuntu washyizwe muri gereza akavanwa mu rugo rwe, niba yararufite akaruteshwa, wumvaga yahanura iki? Nakoreka twe kuvuga guhanura da, sinzi ukuntu mujya mubivuga bagashaka kuduhobagiza. Guhanura no kutangaza ibizaba bitandukanye, sibyo? Aho ngaho buri wese ahita aza akavuga ngo mbonye 1/3 kibihinduka, undi ngo mbonye abagabo barimo kurya ibihumyo. Njya mbireba reka burya ndabakurikira kugira ngo numve ibintu murimo kuvuga. Ngo mbonye abantu ngo barimo ngo kuryana. Sawa, ubwo wabibonye noneho, sibyo? Niba atari we Nyirabiyoro, ahubwo noneho, sibyo? Ko wabibonye, sibyo? Utanze iyihe nsinzi sasa? Bayona mwe muri he? Bayona najya no undi wamizwe n'urufi, ngo yaragiye arahanura, asigara avuga ati sha icyo nzica. Umva, Uwiteka namanura umuriro ahita barimbura mushire. Nicyo kintu cyanezeza. Arangije yicara munsi y'uruyuzi, akangutse asanga Imana ngo yohereje icyo bita inanda, kijya munsi y'uruyuzi aho yari yugamye, gicimizi ya rwa ruyuzi.
abyutse akangutse asanga izuba ryamutaraguye agahanga ryakamenaguye. None se uru ruyuzi rwumishijwe n'iki? Imana iramubwira iti ushimishijwe n'uruyuzi sibyo, kandi wari wishimiye igicucu cy'uruyuzi, ariko urashaka ko ndimbura abantu naremye. Mwebwe nimwe mushaka ko Imana irimbura abantu yaremye sibyo. Umuntu wese ufite ubwenge yakagombye kuba asobanukirwa icyo kintu. Kubera iki muri 90 hari ibyo muri 90 ngo hari harimo uriya Magayane 92 na 3 ahari, cyangwa se wanza n'94 yarahagejeje, ntabwo nibuka neza igihe bamurangirije sibyo. 95 muribuka ubutumwa mwatangaga hariya mu mudugudu wa Meridiye? Murabyibuka ubutumwa mwahanyuzaga? Murabyibuka? Mwakoze iki ngo buhagarare? Mwakoze iki ngo noneho ibyo bintu Imana ibikureho? Kandi niba koko icyo gihe mwarasengaga Imana y'ukuri, kuki mutasenze ngo biveho? U Rwanda rugiye kuba umurwa mukuru wa shitani. Sawa rero, none muraza kumbwira ngo ngengo ntago nakiriye Kristo. Ninjye wanakiriye Kristo wa nyawe, mwege mwakiriye Kristo w'igicukuri. Kristo mwakiriye, uri kumva? Kristo mwakiriye ni Kristo ushaka ko amaraso agumya akameneka. W'igicupuri. Ubundi Kristo ntago ari igicupuri, abantu bataza kunyumva nabi. Ahubwo Kristo yaguye mu maboko mabi sibyo, yaguye mu maboko mabi. Abakaje kutwigisha Kristo ngo tumenye ukuri cyangwa se tunamenye, donc bazi bavugisha ukuri basasa inzobe, byarabananiye kubera inyungu nyinshi bashaka, kubera se ubwoba, bakavuga bati reka twihanurire yuko u Rwanda rugiye kuba igihangange, ugagahita yitambukira, kandi koko bikamugezayo akubaka. Umva ugendera aka video kuwitwa TB Joshua, bakwereka urugo yasize ejo bundi, barukwereke asoni. Wowe uravuga kugira ngo baguhindamu, baguhe ubutaka, ugende wubaka amashato, ugende ugura amadege, wambara imyenda y'ibitare n'imihemba n'imihengeri, ubundi hasigaye wikwiza amabuye y'agaciro. Uri iki se ko nta myaka 100? Uri iki? Vuga kangura abantu, babwira icyo bakwiriye gukora kugira ngo bavaneho umuvumo. Numara kukibabwira, nibashaka bazagufate nabi, bakugenze nk'uko barimo kungenza, ubyemere. Burya rega Nyirabiyoro nawe ntiwamurenganya. None se ukandura Isirayeli kwavugira iki? Bakuzaniye umwana wawe sibyo, wari umugabekazi nawe, wari umugabekazi n'umwana wawe mutetse ijabiro, we mutetse mu butegetsi bwiza. Birangiye baramukuzaniye bati nguyu none tugiye kumushahura, tumukuremo ijisho, tumukuremo urwara, tumukuremo urutoki, tumucure. Mwarangiza ngo yarahanuye ibintu bibi, mukageza naho mugenda. Haraho reka nafashe umwanya ndabireba. Na n'ubu ngubu abaturage b'ahantu yari atuye bajya babona ahantu hari akantu k'imbuga ngo naho Nyirabiyoro yanikaga uburozi. Nyirabiyoro yari umugabekazi afite umuhungu wari umwami, agahindukira akaba n'umurozi. Mwagiye mureka kuvanga ibintu. Iyo ngiyo ni ya systeme ya diabolisation sibyo, yo gufata ibintu by'ahantu usanze kugira ngo ubirandure ugahita werekana uburyo ari bya shitani. Dore ejo bundi tugiye kwizihiza umunsi mukuru w'abatagatifu bose, muzanyereke imva y'umwe mu batagatifu b'Abanyarwanda bo muri ibyo bihe. Kandi mufite za mutagatifu gaki, ntabwo ndi buyasubiremo amazina, mutara mujyango hari ibyo ndimo kwibasira. Niba dufite ku butaka ingoro n'uduce n'amashuri n'amahoteli yitirirwa mutagatifu kanaka, muzi iki ibyo bisobanuye? Ndabivuga. Hanyuma nurangiza uzumbwira uti mwanze kwakira Kristo byanyabyo, niyo mpamvu ibyago bitabavaho. Byahise ahubwo kubera yuko twirirwa dusabira abatagatifu bahandi, kandi nanone tukavuga tukumva tugomba gucira urubanza abatubanjirije batagenjeje ibintu neza, twiyibagije yuko nabo ngabo nabo hari igihe batagenjeje ibintu neza. Ariko ntabwo bicara ngo bacirane imanza.
hari uvuga ngo none se ngo urinde uvuga ngo u Rwanda rwatuye Kristo. Ejo bundi nicyo kiganiro nakoze ngo kuva rwaturwa Kristo ngo habaye ibyago, ngo mbere yuko ruturwa Kristo ngo ibyo ku rucunshu narwo bari bararutuye Kristo. Yego nyine ntabwo bari bararutuye Kristo, rwari ruri mu bupagani nkuko mubivuga, nkuko ni muri iryo sengesho ryo gutura Kristo umwami bivugwa nyine ngo dukizwe tuvanirweho ingeso mbi zo kwamburana no kubeshyirana no guhemukirana bitaranga abavandimwe. None se nyine ko twari tugiye kwinjira mu mucyo, niba koko ari umucyo w'ukuri kuki twawinjiyemo ariko n'ubundi tukaguma mu icuraburindi? Nuko mu by'ukuri wa mucyo niba ari n'umucyo koko waguye mu maboko mabi, ndabivuga waguye mu maboko mabi y'abantu bafite izindi nyungu zitari inyungu z'abanyarwanda twese, ahubwo z'inyungu z'abandi bantu tutazi. Aho rero niho dukwiriye kumenya, tukahacira umuvuno, tukamenya ngo bizagenda bite. Ubwo ubutumwa mugwiza yahawe buracyaza, ariko ubwanya bwo ntabwo bwari bwaza. Hanyuma ikindi kintu wenda reka nshatse ahangaha nagira akantu gatoya mvuga. Ese reka mbabaza, kubera iki iyo mugiye guhanura mwese muhanurira rimwe? ngo ubutumwa bw'Imana ngo buramanutse, umwe ndahanuye undi ndahanuye undi ndahanuye. Mu minsi ya corona ko mwari mwaracitse, mwari mwaragiye he? Okay, simbizi ngo nanjye uraje mbaze ngo nari naragiye. Ntabwo nasibye kuvuga we, ntabwo nasibye kuvuga, ntabwo nagiye ngo nicoreka ahantu. Kandi n'uyu munsi murimo murerekana yuko ibintu rwose kandi mbere mwari mwatangiye no kuvuga ngo nta corona izajya mu Rwanda, ko byarangiye sigageze. Ahubwo muri gufasha iki abantu? Muri gufasha iki abantu? Muri gufasha iki abantu kugira ngo iyo corona rero ni ukuvuga ngo Imana yarabapimye pe, Imana yarabapimye. Nimushaka mu byemere ko Imana yabapimye. Nimvuga Imana ntimwumve iyo ariyo yose, kuko mwese muza muvuga ngo Uwiteka Imana ishobora byose, mwami ni ukuri, gushaka kwawe kuba ariko gukoreka. Gushaka ko Imana ubu niko murimo gukora, mutoteza abantu. Umuntu wese ugerageje kuvuga mukamutoteza. Ni ukuvuga ngo mu myaka irenga 100 ishize mwashyizeho za mega churches, murubaka koko, sibyo? Mushyiraho ibiterane, muhabwa amastade, muhabwa ibyo bice byose bikomeye cyane mubivugiramo. Ariko niba hari ijambo mwavuze riba karifiya nk'abana b'Uhoraho, sibyo? Niba hari ijambo mwavuze riba karifiya nk'abana b'Uhoraho, cyangwa se abantu baje gukemura amakimbirane mu Banyarwanda, muzanyomoze. Apana kugira ngo nzajye nkora video mwandikire YouTube ngo ngiye ngo ndimo ndateranya Abanyarwanda, ngo ndimo ndaba mislead. Ubu ni njyewe misleading Abanyarwanda. Cya kiganiro nakoze kivuga ngo ese ubuzima buri mu musaraba, bari bakiripotinze ariko nahagaze ndaburana. Ntabwo ari uri kumisleading Abanyarwanda, ahubwo witegereze neza nawe ubwawe wisuzume, urebe niba utarimo kumisleading Abanyarwanda. Niba urebera ibintu bibi biba ukavuga uti nta kintu navuga, nta kintu nakongeraho, nta kintu, ahubwo ukaza ugatanga ubutumwa buflata, mu kandi kanya ukaza uti amaraso agiye kumeneka, ariko warangiza nuvuga uti ayo maraso kugira ngo atazameneka dukora iki? My friend, mugabanya amagambo mabi mufite yo gushyira mu matwi y'Abanyarwanda, sibyo? Ntago ndi Nyirabiyoro, ntago ndi Magayane, sibyo? Uhoraho yarambwiye ati ukaramuka ufashe igihe cyo gutangira kubwira Abanyarwanda ibi bintu, niyo bagutorutira, niyo bagushyira mu nzu y'imbohe, niyo bagukorera ibibi bishoboka, ntuzigere na rimwe waturira umuvumo kuri bagenzi bawe n'urubyaro ruzagukomokaho. Kubera iki? Kuko mu by'ukuri Imana twamenye ntabwo itwemerera, cyangwa se ntabwo itwemerera kugira ngo tugire icyo dukora kijyanye no nabivuga gute se? Ibintu ni bibi. Hari uwo Nyirabiyoro bakubise ku ngoyi,
ahita arwaturiraho umuvumo. Barangije nabo bakora amakosa yo kumwica adatanze iyo ntsinzi yagombaga gutanga, kandi yagombaga kuyitanga ari uko barekuye umwana we, ariko nawe ntibamurekura. None se ubwo urumva yari kuvuga iki? Sibyo? Hari n'abangaba nabo barimo kuvuga ko bahanura, usibye ko njye mbita baraguzi, buriya bararagura, kuko iyo uhagaze ukavuga ibyo mu gihe kizaza mu by'ukuri uri kuragura. Noneho bajya kuragura bagahita bazana noneho bimeze nko gutera, ubundi bavuga ngo kunga, bagahita bunga mu rya nyirabiyoro. Urunga mu rya nyirabiyoro kubera iki? Hari ngo yuriho urunga mu rya nyirabiyoro, hari umwana wawe urimo kwitwa hariya. Ngaho itandukaniro riri. Sinshobora na rimwe kuzabahereza mwebwe, kuzabahereza, sibyo? Mwazanye iyo Rwanda shima Imana, ndazikorera nje kuri Google nzirebe neza zo mwese, sibyo? Mwazanye Rwanda haguruka, Afurika haguruka, cyangwa se ibintu byarabagirana nk'ibyo ngibyo. Amafaranga mwirwaga musuka mu banyamakuru ndabyibuka neza, nta kindi kivugwa. Kumba ari ukugira ngo inota abazungu basuke mwinywere, mwirire, mwiyubakira amazu akomeye, mwishyirireho comfort, nimurangiza muvuge ngo mwasengeye u Rwanda. Mwarusengeye ubeshye gusa, mwarangiza mukaza kuntuka ngo ntago nakiriye Kristo. Ahubwo njye ninjye wakiriye Kristo muzima, sibyo? Ntago na rimwe, sibyo? Niba ari nacyo mushaka ntacyo muzabona. Ntabwo nzigera na rimwe naturira umuvumo ku gihugu cyanjye, nta nubwo nzaturira umuvumo kuri wowe untuka, nta nubwo nzaturira umuvumo ku wundi muntu uwo ari we wese, kubera ko nageze mu mubabaro kandi muri kunshyiramo. Murimo muranshyira mu mubabaro, muranshyira mu mubabaro. Muramora iki? Ni iki kibi navuze? Ni iki kibi navuze ku buryo fata nikorera ka video ugahita ujya kwandika kuri YouTube ngo na misleading abantu? Ariko ku rundi ruhande ntekereza ko ari kiriya kimenyetso cya anke, kuko nk'ubu tuvugana hari igipande kimwe bakasemo, hari amakuru badashaka ko tumenya, hari amakuru badashaka ko tubwirana. Ikimenyetso cya anke nasobanuye ari nacyo cyakuweho umusaraba, uruhande rumwe rugera nko mu minota nk'itanu cyangwa itandatu. Aho nasobanuraga anke inkomoko yayo n'iki, barabikase. N'ubu ugenda uripotinga n'aka ngaka nako bagakata. Nzabisobanura, sinzabura aho nzabinyuza. Izi mbuga nkoranyambaga bikoreye ubwabo. Ibintu ni bibiri, bazazinyuraho baduhemukire, cyangwa se tuzazinyuraho tubarwanye kandi tuzabatsinda. Niba dushyigikiwe n'imbaraga z'ijuru, niba dushyigikiwe n'imbaraga z'Uhoraho, kandi akaba ari mu ruhande rwacu, tuzabatsinda. Kandi ibyo kuba yarigize marayika w'umucyo akaba yarabashije gukonvenka isi yose ko ari uri mu ruhande rw'iburyo, ibyo ntacyo bivuze, kuko bazabamenyera ku mbuto zanyu. Imbuto zanyu bwite nizo bazabamenyeraho. Ubundi mufite ubwoba bw'iki? Kuba mugwiza yaza akagira ibintu avuga bidahuje n'uwo musaraba wanyu, cyangwa se bidahuje n'ibyo mumaze imyaka 100 mwigisha, bibatwaye iki ko mugwiza ari umuntu uri singo? Mufite igihugu cyose, mufite ubutaka, mufite amazu, mufite muwaye, mufite amamodoka, mufite amadege, mufite uburyo bwo kuvuga, mufite n'amaradiyo ye, sibyo? Muravuga n'izi YouTube tuvugiraho namwe murazivuga. None akaganiro kamwe nikoreye urajya kukaripotinga kuri YouTube. Ahangaha rero, ahangaha niho bahise hagutamaza, kandi wahoze uvuga ngo wahoze uza kuntuka ngo ntago nakiriye Kristo, ahubwo ninjye wakiriye Kristo byanyabyo. Uyu munsi akandi gatego mwaduteze, kankubwira akandi gatego baduteze agatego katwumvisha ko ibyo tubamo bitagomba kugurishwa. Yesu we, ndagutakambiye Mana, ndakwinginze, reka dukoze ikimwara w'abantu. Noneho ubwa mbere bashatse amaturo, bagurisha indulgence, bagira gute, bafata hirya bafata hino. Hari nabo bagiye bambura ubutaka babanje kubica n'ibiki murabizi byatumye havuka noneho igice kimwe kikabigumuraho muzina. Ntabwo ndi buzisubire muzi intambara zagombye kubaho, bamwe bakahungira ku butaka bushyashya ariho muri Amerika, bakagenda bagashinga imizi bagakomera n'iki. Uburyo bakoresheje ni ukumobiliza abantu bakabumvisha impamvu bagomba gushyigikirwa, sibyo? Icyo ni kimwe.
hano nabo iyo agize gutya akavuza ingoma agakomeza agakubita umurishyo ku ngoma, winjiye wese agomba gusiga nubwo yasiga igiceri cyatana ariko akagisiga, right? Ubutumwa bwiza bugomba kuvugwa kubera yuko hari umuntu ugomba kwitangira kubuvuga, bakavuga ko ngo adahembwa ariko ko umurimo w'Imana ugomba gushyigikirwa. Ibyo bintu bakabivuga gutyo, barangiza bagahita kumvisha ukuntu muri gakondo, muri ibi bintu bijyanye no gushyigikira umwimerere, muri ibi ngo tutagomba kugurisha. How? Ntabwo tugomba kugurisha ngo ni impano y'Imana. None si Imana ishyigikiye yuko ngiye mugwiza nicwa n'ubukene, sibyo? Kandi mu byo ngomba kuvuga harimo ibikiza ubugingo bw'abantu. Oya, ntabwo ariko njye mbibona. Kubw'iyo mpamvu ukurikije uburyo ibi biganiro birebwa, ndasaba inkunga rwose, ndabasaba inkunga, ubishoboye wese abikore. Fata iki kiganiro ugikwirakwiza, ugiha inshuti zawe. Ese reka kugishyira ku karubanda wenda kuko harimo ibintu bikomeye. Harimo uwambwiye ngo harimo ibintu bikomeye, ngo iki kiganiro ngo kirakomeye. Nibyo kuko hari n'amagurupe ntemerewe kubyamamazamo. Hari naho ngira gutya nagifata nagishyira bagahita bambroka. Cyangwa bakanyandikira ngo mfite ngo banyandikiye ngo iki ngo mfite ngo moderation n'ibindi byinshi. Donc fata iki kiganiro niba cyagushimishije ugihe mugenzi wawe, sibyo? Ikindi ushobora gukora ntabwo ari ibanga, twe kuzatwirwa duhishanya ngo tubeshyane. Nayo mpamvu abantu benshi bagiye bagwa mu mutego wo kwaka ibyo bemerewe n'ibyo batemerewe, niba bishoboka udutera inkunga. Yes, njyewe ntabwo njya mbandwa hatabona, njye mbandwa habona, sibyo? Ibibazo biba ari ibibazo, nta handi hantu ushobora gukora akazi akaraka ngo mbone amafaranga. Nta uburyo usanga bwarabaye limited, sibyo? Nubishobora udufashe, udufashe. Cyangwa se niba ushobora no kuvuga uti reka njye gushaka y'umuti wenda mbashe kubona n'ubwo buzima, muhe kuri ayo mafaranga binyuzemo, utayamereye ubuntu ukayampa kuko naguhaye umuti. Murabizi by'imiti ibyo njya mbibereka kenshi. Nimero yanjye ni 0788 35 0667. Yes, uyifate iyo nimero uyandikire kuri WhatsApp cyangwa se wohereze SMS, ushobora no kwihamagara. Kora like, kora share. Niba ari ubwa mbere ubonye ikiganiro, kora subscribe, ubundi dukomezanye. Reka mbashimire mwese, tuzakomeza kugenda tumenya ngo urinde Rwanda mu kiganiro cy'ubutaha. Et tu pleures comme ça, il ne faut pas pleurer, un jour ça ira. Qu'est-ce qui s'est passé? Et tu pleures comme ça, il ne faut pas pleurer, un jour ça ira. Ivyo bibazo bigutesha umutwe bizakemuka, nube turi Imana yonyine niyo nkuru shenge, niyedohe ngopfo zo kurwanya umwanzi. Imana yonyine niyo nkuru shenge, niyedohe ngopfo zo kurwanya umwanzi. Ibyo bibazo bigutesha umutwe bizakemuka, nube turi Imana. Ibyo bibazo bigutesha umutwe bizakemuka, nube turi Imana. Ngahihanagure amarira yawe, utagira usenge iyakuremye. Ngahihanagure amarira yawe, utagira usenge iyakuremye. Qu'est-ce qui s'est passé? Et tu pleures comme ça, il ne faut pas
comme ça. Il ne faut pas pleurer, un jour ça ira. Ne t'inquiète pas, Dieu le Tout-Puissant, il est là toujours pour nous consoler. Ne t'inquiète pas, Dieu le Tout-Puissant, il est là toujours pour nous consoler. Qu'est-ce qui s'est passé et tu pleures comme ça?